amajwi bayampaye wayahawe na mama Charirene oya yahawe n'undi muntu arambiye akaba umuntu ushaka kwatsa umuriro hagati yawe na mama Charirene oya nubwo yashaka kuwatsa hari amagambo avugwa yego njyewe ikintu ntahaka nacyo nje umujinya wamfasha ako kanya amaze kuyumva namuhaye message nahaye mama Charirene naye mwandiki yego umujinya wamfashe nanjye maze kumva ayo magambo yavuze yavuze ngo mbere yo kuvuga iyo gutinda muri ibyo nanjye namwandikiye message umusubiza uko yambwiye urumva niba runaka sibyo uko nkuzi siko nzi korode uko nzi korode siko nzi juste uko nzi abandi ntago ariko nkuzi ngiye bare bamona hari undi muntu twicanye mu kiganiro na korode si wowe muntu twicanye mu kiganiro impamvu rero twicaranye mu kiganiro ni iyihe nyine kuki nicanye nawe niyo mpamvu yagakwiye kwitekereza atavuga ngo nindushye ese ubundi urindushye ubundi wowe ubwo impamvu wicaranye nanjye wenda nuko nyine urindushye ndindushye ahubwo ndakubaza wowe uriyemera nk'indushye oya abantu nge ntabwo ndindushye nta nubwo nzigera mbayo kuko indushye irasabiriza indushye urugo ruba rwarayinaniye urumva indushye bisa n'indushye indushye ni umuntu mubi cyane niba wanyise iki kintu ndi wabibonye koko nawe ubwo uricyo yakwise ngo ukize mama Charirene yavuze ngo kuba nicana nawe Ezekiel mu kiganiro ngo ndi indushyi y'umugore uri kunyumva kuba nicana ngo nkirirwana namwe rimwe na rimwe iyo naje gukora ahantu muri kuba mba ndi kumwe na Ezekiel mu kiganiro ngo ahubwo uko yamututse Rwema avuga ni uwo yakoko kazi uzi ko ari we atari nawe mwese ari wowe sinkunzi nawe ni wowe wampamagaye umbwira ubugambo mwirirwamo kwa Ezekiel kandi bwose nabo uri kodinzi kugira ngo ujye kunuka ngo ndindushye njyewe nakubwiye ngo njya nkubonana na Ezekiel nkibaza ngo iriya ndushyi ni iyihe kuko nta muntu wakwicarana na Ezekiel hariya ngo mbone ko atari indushyi hanyuma ukujya kunuka amagambo angana kuriya ni njye wari uguhamagaye cyangwa ni wowe wari umpamagaye nee sinabyumvaga nitiri izina rimwe kandi wakwihanganira iki ibintu byo mu myenda bimwe bihemuje benshi ntago nzareka kubivuga wowe ntago byaguhemuza urumva inda nibyo mwambariyeho bihemuje benshi wowe ntago byaguhemuza urumva ibyo byombiwe ntibyaguhemuza urumva nge ndi umuntu sibyo kuri iyi saha ntibirampemuza nge ndi umuntu bishobora kumba ariko sinjya mbitekereza mu mutima wanjye ntago ujye ubigambirira wamuhaye iki urumva umufashije iki si ukugenda uri hariya ugahuragura amagambo gusa ukagenda hariya ugatangira nongeye kuvuga ngo kubwejagura ugiye kuvuga ngo ni icyo utashyira ku isoko njye ntashyira ku isoko se oya njye ntacyo mfite nshyira ku isoko urumva kuko uravuze ngo ushyize ku isoko urumva mpaye uvuze ngo unashyize ku isoko yewe abakiriya baza nibyari nzamara imirimo wampaye ngo nsezere ku isi reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza mwe mudukurikira umunsi ku wundi nishimira kubana namwe mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi Just Media TV Kiranuka TV uyu munsi tuje imbere ya kamera zacu kugira ngo tuze kugira byinshi tugenda tuganira by'umwihariko ku kiganiro mwabonye Just
media ikora kuri mama Charlene. Twari turi kumwe mu kiganiro ariko bibaye ngombwa ko tutari buze kuba turi kumwe mu kiganiro bitewe nuko kwicarana nanjye Justin Nindushye. Just akumenya kwicarana n'abari nyakuweze ki? Kuki ntaricarana nawe nta muntu urambwira kuriye? None se? Akoze ki umuntu ahera he? Nje uyu munsi ntabwo nshaka kuvuga amagambo menshi urumva? Cyangwa wenda sinshaka kuvugira hejuru cyane ariko niba umuntu ashatse kugirira neza undi muntu cyangwa kumufasha undi akabifata nabi akakwita amazina ashaka uwo muntu wamukorera iki ese urumva wamukorera iki kindi niba yaratwise inyagasozi akabona yuko ari byo bintu bimubereye kubera iki none seze kiye njyewe ejo nkora ikiganiro navuze ngo iki ntago twari twicaye muri jaride turi kwitereye ibiganiro bisanzwe muri kuvuga ukuntu mama Charlene muri kuvuga ukuntu mama Charlene yabise inyagasozi we n'abandi bagabo yego sinavuze hari akantu navuze ntahawe navuze ngo azikwitegeza hano ndavuga ngo nti yego ntago yakubita inyagasozi yari gushaka ibindi bintu kuko inyagasozi ni amatungo urumva ni inyamaswa ntago ari abantu nabwo ntiyenda aho yakosheje ntariko nyine namwe ni mujye mugabanya nyine kugira nyine umuntu kumubwira nyine kumubwira kumubeshya cyangwa kumugira uko atari twese turasenga ariko kwiyita umukozi w'Imana ugakora ibitandukanye n'iby'Imana ishaka aho ngaho warayobye cyane ni naho abantu benshi bagiye kurimbukira eza kiye njyewe umuntu reka mbivugeho sibyo umuntu yanyitiriye ntago muzi yewe ndi kumva ndwaye ariko yanyitiriye yewe amaze kunyitirira ahamagara mama Charlene aramuhamagara urumva ubyanze kunze n'umuntu nzi aragenda ku miha nyine amubwira byose nyine kubera ko akenshi pe ntabeshya abantu nirwana nawe kuko iyo ukiza ku mihanda uba ugomba kugira umuntu wisunga iyo ukiza kuri YouTube channel hari ibyo utabuzi cyangwa hari n'ibyo ushobora kuba utazi kweditinga ushobora kuba utazi gukora thumbnail ushobora kuba utazi kwandika title ushobora kuba utazi utazanye n'abantu bakoresha ikiganiro rero njye ni muri urwo rwego njyewe kugira ngo n'abandi nce amazimwe ni muri urwo rwego nagiye negera bamwe muri abo urabizi n'abajya bansangana namwe barabizi njyewe nta muntu ndatuka yego njyewe nta muntu ndasuzugura nta muntu ndajya hariya ngo mvuge ngo nabambwe nabambwe n'abakurikiye ibiganiro bya Just Media TV bajyeho barabibona njyewe nkoze ikiganiro ku muntu njyewe ntago mba ngiye kumusenya ahubwo mba mubwira ngo hari ikindi kintu wakora kigafasha abantu ariko uyu munsi Ezekiel uyu munsi kubera ijambo mama Charlene yamvuzeho uwo muntu yamuhamagara amwitirira amubwira ibyahe n'ibyahehe uwo muntu ngo yaragamije ngo buriya kumubwira pole ni ukumubwira pole bitewe wenda nasaga ziriho ziri kumuvugwaho ibijyanye n'amabuno ibijyanye n'iki biri kumuvugwaho nyine urebye nk'umukozi w'imana sinzi ariko niba ariwe ariko niba uri umukozi w'imana waraje kuri imihanda iyi mihanda iyo umaze icyumweru kimwe bibiri bitatu utanu urwari wambaye iyo buri munsi wiyita umukozi w'imana wita umukozi w'imana iby'imana ukaza kubivanga n'ibyo ku mihanda sinkeka ko muri ino minsi abantu bari kuza biyitira izina ry'imana akaza hano imbere ya kamera ukagira ngo ni itabi riri kumutigisa cyangwa ikindi kintu agatangira kitigisa akavuga ibigambo akagira gute ngo arahanuye yego nicyo kintu cyinshi kiri kwica abantu kiri gutumana
kiri gutuma batuburira n'abantu bababeshya ngo nabakozi b'Imana na cano zabo ngo ni zikorera Imana iki bikaje noneho wa wundi utabasha kugera kuri tele yabibona akagenda muri uwo mujyo akavuga ati cha ni kuri kiri by'Imana uyu muntu arigisha ngafashwa sibyo uwo muntu rero iyo wamaze kumwigisha agafashwa nyumukaza muri imihanda uri gukora ibintu bitajya ukora ibintu bitajyanye ni hahandi bumva ngo bagufatiya uzuri muzima yego ngiyango nayo icyo kintu wakize abantu babakozi b'Imana baje ari bazima kuri imihanda y'iki ariko ahagihe ureba reva agezeho ugasanga neza neza wapi ugasanga ageze hahandi utabasha no kumuhana ngo yumve rero ibyo bintu ndabivugira iki umuntu yafashe yanyitirire Ezekiyeli umuntu arakwiyitirira wowe yego yego amaze kunyitirira ahamagara mama Sharilene baravugana yamuhamagaye ryari yamuhamagaye agamije iki uyu munsi yego noneho amaze kumwitirira kubera iki kubera kejo ejo abagiza kureba kuri cyane yange barabibona nare ku ikiganiro muvugaho mana yange nta kintu kibi namuvuzeho mvuga nti nimurekura n'umubyeyi hari n'ibindi biganiro twakoreye hano twari tureze ki najya hari n'ikindi jiste yakoze navugaga nti mujye mureka hari n'ikindi rayira yakoze ari kuvugana na mama Sharilene ndavuga nti ariko uyu mama abantu bose bari kumuvugaho nanjye nk'umumama mugenzi wanjye nuba unduta ngenda mwubaha kuko andusha imyaka sibyo yego kuko yambanjirije ndavuga ngo uyu mumama ni gute ngiye ntamuvugiye baze gukurikira hari amajwi yanjye ari buze mu kiganiro juriste yakoze ndavuga ntariko ni gute ngiye nareka kumuvugira n'umubyeyi mugenzi wanjye ibyo si byawe mu kiganiro kimwe ikindi nakoranye na Ezekiyeli wowe nabyurabyuka ko twamuvuganiye twari tura yego uwo muntu rero nibyo bintu yuririyeho aragenda aramubwira we aramubwira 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 noneho mama Sharilene amubwira iki nyine aramubwira iyo ushaka guca amazimwe uvuga uko yamubwiye kanatubwira n'uburyo uwo muntu wakwiyitiriye wamumenye yewe amajwi bayampaye wayahawe na mama Sharilene oya yahawe n'undi muntu arambwira akaba atari umuntu ushaka kwatsa umuriro hagati yawe na mama Sharilene oya nubwo yashaka kuwatsa hari amagambo avugwa yego njyewe ikintu ntahaka nacyo nje umujinya wamfashe ako kanya maze kuyumva namuhaye message nayihaye mama Sharilene nayimwandikiye yego umujinya wamfashe nanjye maze kumva ayo magambo yavuze yavuze ngo mbere yo kuvuga iyo gutinda muri ibyo nanjye namwandikiye message umusubiza uko yambwiye niba wanyise iki kintu ndi wabibonye koko nawe ubwo uricyo yakwise ngo ukize mama Sharilene yavuze ngo kuba nicana nawe Ezekiyeli mu kiganiro ngo ndindushye umugore uri kunyumva kuba nicana ngo nkirirwana namwe rimwe na rimwe iyo naje gukora ahantu muri kuba mba ndi kumwe na Ezekiyeli mu kiganiro ngo yarandebye urumva ngo yarandebye ngo yaranyitegereje ngo asanga ndindushye umugore kuba nicanye n'umuntu Ezekiyeli ndindushye umugore ese mada ese mubyeyi reka nkuba nge ntago nshaka kumukora na madamu n'ukubaha nacyo yego ariko ye yagukoberekeje n'ukuri ko Imana yankomerekeje nibwo bwa mbere umuntu ambwira iryo jambo nahuye na byinshi bigenda binkomeretsa nahuye na byinshi ba mu buzima busanzwe umuntu ahura na byinshi hagiye umuntu aza no ku mihanda kugira ngo yirebere nyine ibigezweho kuko ni ibintu bigenda bikurikirana ariko agatinyuka akavuga ngo uriya mudamu wicana na Ezekiyeli ngo ko mba mbona ame ngo asa n'indushyi ngo uriya mubyeyi ngo asa n'indushyi Ezekiyeli ahanga hari ndahakubaza niba mama Sharilene yavuze kuri indushyi nawe iyo witegereje uwo nuri indushyi turaziranye indushyi nitabana n'umugabo nge mbana n'umugabo nkunda pe
ndamukunda nta numuntu wankundutira mfite n'umwana mfite abana bangahe nge mfite umwana umwe ariko baba mu rugo baratandukanye reka none utugane ariko bose n'abana ku giti cyawe ngewe sindindushyi urumva indushyi nitabana n'umugabo indushyi niyo byananiye byacanze indushyi nisabiriza ntarambona naje nasabirije niba naricaranye na Ezekiyeli ntazi impamvu nicanye nawe urumva Ezekiyeli ntazi impamvu mbegera mwebwe ngira ngo bakurikiye kino kigano bayumvise impamvu mba ndi kumwe nawe hari byo muwamuzi nge ntazi yego ngewe nago nzaba nka wabandi bandika comment Ezekiyeli bakavuga nabambwe nabambwe cyangwa babandi uhita uzakareba ikiganiro we akareba comment imwe yabanje agakurikizaho nawe ibiteni na comment ari kubona urumva niba runaka sibyo uko nkuzi siko nzi korode uko nzi korode siko nzi Justin uko nzi abandi ntago ariko nkuzi ngiye bare bamona hari undi muntu twicanye mu kiganiro na korode si wowe muntu twicanye mu kiganiro impamvu rero twicaranye mu kiganiro ni iyihe nyine kuki nicanye nawe niyo mpamvu yagakwiye kwitekereza atavuga ngo nindushye ese ubundi urindushye ubundi wowe ubwo impamvu wicaranye nanjye wenda nuko nyine urindushye ndindushye ahubwo ndakubaza wowe uriyemera nk'indushye oya abantu nge ntabwo ndindushye nta nubwo nzigera mbayo kuko indushye irasabiriza indushye urugo ruba rwarayinaniye urumva indushye bisa n'indushye indushye ni umuntu mubi cyane byacanze byanani njyewe ntibirancanga ndacyari muto njyewe ntibirancanga ndacyafite amaboko ndacyafite gukora njye mfite imbaraga n'ikede nagikora ari ubwa mbere nkubonye warakaye n'ikimenyimenyi Ezekiyeli njye sindindushye niba mbasha kwigura kamera hejuru ya miliyoni eshatu nkabasha kujya kuri tele nka setinga kamera Ezekiyeli ntujye umbona yego ntujye umbona nkajya hariya nkajya kuri tele nanjye nkajya mu bandi njyewe nakuye amaboko ubwanjye mu mifuka ahubwo se waba urindushye ukagera muri twe tukakwemerera indushyi se yabona amafaranga yo kugura kamera yabona amafaranga yo kugura imashini indushyi se ifite ubwenge bwo kwicara kreditinga kandi mu masharire ibyo byose ntabyazi urumva ibyo byose ntabyazi indushyi ifite ubwenge buri hasi buciriritse ntago byaba ari ukubiba urwango hagati yanjye nawe wenda akaba yahishuriwe cyane akaba yahishuriwe niba yavuze ko ntagomba kugendana nawe ntagomba kwicana nawe avuga ko ndi indushyi mwe muri nyagasozi urumva ni indushyi yahuye n'inyagasozi ubwo inyagasozi zigiye gufata ya ndushyi ziyikure mu burushyi ziyishyire mu bunyagasozi kazi umva rero njyewe nubaha umuntu uko anyeretse nongere nkusobanurire n'undi nkawe utekereza nkawe njye sindi indushyi njye ndi umubyeyi ndi umumama ubasha kwikorera kandi njye nsenga Imana sinaza ngo nicaye hano ngo mbivuge umunsi muzabona nicaye navuze ngo nafashe Bibiliya naje kwigisha Ezekiyeli ntuzongera kumbona ku mihanda ubwo nyine nzaba ngiye mu byo kwigisha ijambo ry'Imana kuko natwe turarize rega ntabwo ari ukuvuga ngo uje hano kwicara imbere ngo nuko ubuze ijambo ry'Imana kurenza abandi oya natwe twaryigisha ariko kuza ngo ngiye ngo ndi umukozi w'Imana ngo ngiye ngo ntago natukana Ezekiyeli ngiye nguha amajwi wumve wabungiriye neza uyampaye batagira ngo ni n'ibintu ndi gupapira ndi nyine ugiye wabungiriye neza ngiye ejo namuvuzeho Ezekiyeli wowe ubwawe niwanyibwire ngo ndashaka ngo gutwikira kuri mama Sharirene ahubwo nimutwikiraho gute ngiye nziranye nawe ariko nakubwira ubwo umuvuze buretse urajuze witegereze urumva none se mbega umugore nyagasani ku buryo ahita mfata indushyi ku myaka yanjye ingahe ngewe aka kanya 21 n'umwe yawe uri indushyi nge nakuze ntarushye nakuze meze neza urumveze ki rero nta mpamvu yo kuvuga ngo nta mpamvu yo kwicara anyita indushyi ahubwo nasesengure neza andebe urumva ansure cyane areba amafoto yanjye arebe uburyo mbayeho arahita asanga indushyi yariyo ushatse kuvuga ko ari buhita asanga ari we ndushyi se ntabwo mbizi we ubwe ni uri bwihe igisubizo we hari akantu wavuze ngo indushyi ntibigira urugo nsanga mu masharire nta rugo agize gute
indushyi niyo byacanze yirwa yiyenza urabanga indushyi ni yirwa yiyenza ku bantu sanga ashobora kuba ibyo byangombwa byujuje ni gute njyewe umuntu muzima utekereza nakwicara ngiye nkareba umuntu nkahita mvuga ngo uri indushyi noneho wenda reka twemere kuriyo kugira ngo utabe indushyi mama sharire naragufasha iki nanjye nemera ko nshaka kubayo cyangwa nshaka kubayo nanjye ndi muri zo ndushyi nanjye nawe niciye hari ndi gusabiriza ndi gutega akaboko ariko niba ndi umubyenge ngereka nkubwire nge sinkunda amahaneze cyane njyewe niba ndi umubyenge ndabyuka mu gitondo nkafata kamera yanjye nkafata nkajya nka settinga kamera hari nkafata inkuru namara kuyifata nkaza aho inkuru hose yaba yabere nkaza nka editinga nka ya prodinga yagira views ebyiri yagira imwe humva nahatanye simba ndindushye kuko ibyo si byo biba bintunze ari byo bintunze ntimwabona ngaruka sibyo ari byo bintunze ntimwabona nirwanza mwatekereza ko se itike nayikuye umuntu windushye se yabona itike naza se sinazara se nzari kirwa ihanyukira kuki ntanze ari ihanyukira se ruko wakata ibyo bintunze nje sindindushye fituwa ufitu ntunze fitu nyuba fitu nkunda ze kiye yesu we indushye akuzi kwita umugore wabandi indushye indushye kwita umuntu ufite umuryango umukunda ugize gute indushye kandi uri umukozi w'Imana Imana imubabarire ahubwo nakizwe neza urumva natwe tujye mu nsengero tuba urugero rwiza niba ikintu cya mbere niba wabyivugiye niba ikintu cya mbere avuze ngo bari abagabo ni inkihari ni inyagasozi bugacya mu gitondo hadaciyemo n'iminsi nanjye akanyita indushyi ahubwo bagabanye itabi bano bagore urumva itabi muri kunywa mukaza imbere akamenya umwanywa itabi ni muri gabanye nimugabanye itabi urumva mugabanye ibyo byuma munywa mukaza mugatitira imbere y'abantu icyo cye kikabarenga ngo muri kwigisha ijambo ry'Imana uza abantu benshi baza imbere kamera bamaze kunywa se icyuma kikabatera icyokere bakaza birwa babeshya abantu neza ki niyihe mpamvu ituma wagenduka ukita hariya ngo udushye rero kugira ngo bino bintu twemere ko kukaruka ahubwo ko yamututse Rwema avuga ni uwo muntu uzi ko ari we atari nawe wese ari wowe sinkunze nawe ni wowe wampamagaye umbwira ubugambo mwirirwamo kwa Ezekiyeli kandi bwose naba uri kodinze kugira ngo ujye kunuka ngo ndindushye njyewe nakubwiye ngo njya nkubonana na Ezekiyeli nibaza ngo iriya ndushye ni iyihe kuko nta muntu wakwicarana na Ezekiyeli hariya ngo mbone ko atari indushye hanyuma ukujya kunuka amagambo angana kuriya ni njye wari uguhamagaye cyangwa ni wowe wari umpamagaye none sinabyumvaga niyitiriye izina mwavuze niwe ntabwo inanze ko nabiri kodinze byose ubu indushye ni nde njye ni njye waguhamagaye byose niba umuntu amuhamagaye iyo mikoro siri kwakubwa niba umuntu amuhamagaye akamubwira ko yagiye kumuvugisha urumva urumva niba yaramuhamagaye amubwira ibyo mwamuvuzeho cyangwa ibyo kwitwararika kubera ko ari umubyeyi yarangiza akaba ngo ariko ngo nawe yarekodinze nawe ngo yarekodinze nawe ntago nawe nzi gasigaye yarekodinze urumva nawe ngo yari kodinze mumva he munyumvira ukuntu bari ntago ari ibintu bubwabo baba bapanze mu masharirene n'uwo muntu ntago mbizi bakaba ari ibintu wenda bapanze bavuga ati reka tubasaze batabipanga ntawe ndari we nta n'uwo ndiwe uri kumva kujya kuri kuki mu masharirene ya rekodinze uwo nawe ari rekodinze urumva ko yari ntabwo ari agapango kabo ngo yari kodinze reka wumve ukuntu bashwanaga ndabifite yego byose niba nakoresheje nimero y'uhamagara warufite ikikugiye kuko njyewe nagahariye nawe sinigeze mvukana nawe sinavuganye nawe nabi
noneho ukuntu je subihindura mukaza kuvuka ibintu bingana kuriya ibiganiro naganiriye nawe sinjya ntukana ntago njya ntukana na rimwe kuba navuze ngo nari narayobe nari naragize ngo ni umugore w'indushye kandi nabonye ari muzima icyo ni igitutsi haruba natonganye nawe ntitwaganiriye neza telefone igacika ubwo wakubwira kuri ndushye wabyakira ibintu byose rero ujye witonda sibyo ntago ndi umugore mubi ntago ndi ngira umutima mubi nk'iyanyu mwamagaye kuri nimero imwe urumva tuganira ibyo mwirirwamo hariya kwa Ezekiyeli n'ibya korode byose n'intego yabo nabiri kodinze ndabifite wanakoze cyane mwamagaye kuri nimero ye ubimubwire urumva ukuntu yamubwiye ngo niba yakoze niba yanyishye indushyi atabigambiriye uyu yamubwiye ngo nampamagare kuri nimero ubwo se ni ubwo ni ukumubaga kuri nimero kugira ngo wenda twiyunge urumva wahita avuga ngo abaya ngo yamurikodinze ngo ibyo yamubwiye none se ukeka ko yamubwiye ibiki ngo ibyo twirirwamo kwa korode ibyo twirirwamo kwa Ezekiyeli ngo yakoze urumva ngo yakoze kubimubwira byanze bikunze ubwo yamuhaye nk'amakuru kugira ndakeka ari nk'agapanguye sinzi ariko nyine akavuga ngo ntago ngo ari umugore mubi urumva ngo nyine wasanga atari mubi pe ariko guhita wita umuntu indushyi ngo ibyo twirwamo kwa Ezekiyeli ni ikibazo Ezekiyeli ni ukuri ni ikibazo urumva Ezekiyeli rero mana nyine kukwita kuriya uriya mubyeyi ntabwo mwanga pe yego ntabwo mwanga nta shyari mufitiye sinkeneye kwa seba urumva none se ariko basi nanone hakorwa iki agiye we basi se ntiyari kureba nimero imuhamagaye ngo ni iyande wumva ari kureba ko ari iyande none se niyo yamenya niyo yaba arinjye da niyo yaba arinjye ntiyakwitondera amagambo amubwira we Ezekiyeli ngiye nafata telefone nkaguhamagara urugero nkaguhamagara Ezekiyeli bimeze gutya na gutya ugahita witora ukabwira umuntu ngo nindushye ngo nindushye mbona uri indushye iyo wirirwana na Ezekiyeli ahubwo Ezekiyeli kugendana nawe se yigeze umva ikindi kiganiro muvugaho jyewe none se kugendana nawe nibyo niba mufitanye ikibazo niba agufitishye niba afite ishyari yuko tugendana antege kuba ngendana nawe antege ko asa ngomba kubana nawe niyo mpamvu aha hantu yahemutse pe kukwita ikintu kuko uri kumwe na runaka ntabwo ariko umuntu aba ameze Ezekiyeli hari abo imbere yanjye haba imbere yanjye mbera mubi ariko hari n'abo imbere yanjye mbera beza sibyo arimo abankunda ariko ntago ari ngombwa ngo amagambo yose avuze abagore batuzo kuvuga ntago ari ngombwa amagambo yose akuje mu kanwa ngo uhuragure uvuge urumva ubwire umuntu musesereze ubwire umuntu amagambo atari meza oya ntago ari ibyo nta kintu aba gukeneyeho nta kindi aba gukeneyeho nawe urumva ko uyu muntu nta yandi magambo mabi yigeze amubwira bari kuvugana ariko uburyo sinzi Ezekiyeli sinzi ndumva na ntimereye wajyaga uvuga yuko ejo dukorana ikiganiro n'ubundi natwe waba tubonaga nk'inyagasozi ubona ngo nta kizi cyacu ikiganiro niko wavuga ngo kubera ko ngo tutagupimye ntabwo nabise inyagasozi navuze ntibura azi kwitegereza uravuga ngo azi kwitegereza wari umeze nk'umuntu wamuvugiraga ariko uburyo mbona wababaye twebwe wabonaga twababajwe n'ubusa ubabajwe n'uko yakwise iki indushyi gusa indushyi pe kandi noneho nturi nayo twebwe kubabazwa aho yarebye nabi wasanga nabwo azi kwitegereza yarebye nabi kuko ni gute umuntu wabikoze kiyori n'ikibazo kuba umuntu akureba wowe ubwawe akarenge nawe twicaranye muri kamera mu kiganiro agahita atangira kunyita indushyi
Zakiye shobora ko wahuye n'uburushye benshi. Oya. Nize kuba mama Charlene yabona twicaranye agatabo n'urindushye niba yabonye ko ndi nyagasozi urumva ibyo ari igitangaza. Cyangwa kuba umuntu yabanyanga. Urumva yashimishwa nuko nge nawe twahuye. Yo mpamvu imihanda. Abantu batabihutira kwandika comment. Iyi mihanda wowe wandika comment uyigezeho. Nta nubwo bazongera kwandika comment. Nukuri. Iyi mihanda umuntu araza hano imbere kuri kamera. Akica hano imbere ya kamera ku ntebe agatera intebe. Akaza akababwira ukuntu ari mwiza, akababwira ukuntu yarenganye, akababwira ukuntu yigisha ijambo ry'Imana, akababwira umutima mwiza ariko inyuma ya kamera. Uriya muntu ikintu kimurimo indani nicyo kibi. Niyo mpamvu umuntu ni mugari. Umuntu niwe nyamaswa ya mbere mbi. Namenye. Umuntu umunsi muravugana akakwereka akagukunda. Umuntu buriya umuntu isomo yanyigishije Ezekiel. Umuntu kwa kundi umuntu yavuze ngo umuntu ni mugari. Umuntu ni mugari. Uyu munsi umuntu arakwereka akagukunda. Kagusekeya mukagendana. Ariko wagira ikibazo akaba uvuga ngo nabambwe. Umuntu uyu munsi murahura muvugana neza, muganira neza, akaba ari bo umuntu wa mbere ujya mu mabandi yo kuvuga niba kumwica. Umuntu niwe muntu wa mbere ukunda ukamuha urukundo rwa nyarwo utamubeshya. Umuntu ukamubwiza ukuri k'umutima wawe wose, ukamwereka urukundo, ariko akaba uwa mbere wo guca ku ruhande avuga uriya muntu nta cyiza cye kandi wowe wamweretse urukundo, wanamubwiye ibintu byiza. Umuntu ni mubi ahava akagera. Ubu nibwo ariko ubimenye? Nibwo mbivuze. Ahubwo nibwo ubimenye. Nibwo mbivuze. Kubera ko bakwise yuko. Hoya ntabwo ari ubwa mbere mbimenye. Nibwo bwa mbere mbivuze. Umuntu. Ezekiel, navuye ku kintu cyo kwizera ijana ku ijana umuntu. Kubera iki? Hari abigeze byibura se baguhe mu kintu. N'umwana wawe ntabwo wamwizera. Ibindi biri ku ruhande. Ko wamuganiriza. Bwana umwana wawe ushobora kumwizera. Ushobora kumwizera umwana wanjye ntazigera ngo itabe. Umwana wawe ukamuburanira. Ariko wajya hariya wakata hariya. Twebwe ibyo tubona akora birenze ibyo utekereza. Ari umwana wawe. Yego. Gusa umwana wamusanze akora icyo atekereza agakora. Ugasanga aragikora. Umwizera uti ijana ku ijana. Umugabo uramwizera ijana ku ijana. Umugabo ntazankubita. Uri muri sheri shushu ntuze. Ejo bundi bwashye. Akaguhondagura. Agakora icyo wowe utatekereza. Umugore uramwizera. Ukamwizera umugore ntazigera nca inyuma, ntazigera akora ibyo ntakunda cyangwa ntazigera akora ibimbabaza. Ejo bundi ugasanga ari kubundabunda ahantu. Arunamirije ari hariya. Bamuguriye icupa rimwe, abiri, tayari. Akoze bimwe udashaka. Uri kumva se ki? Abagore hano hanze. Abagabo hano hanze. Sindi kuvuga bose. Bamwe na bamwe. Ntabwo we gutanga urugero rwiza. Ariko se niba uri umubyeyi ukajya gukwirwa ubundabunda, umuntu akaguriye agacupa kamwe cyangwa tubiri tw'2000 twa musiteri. Niho ndakeka wenda ahantu haciriritse tw'2000. Ibihumbi 2000 gatuma uhemuka Ezekiel. Ibihumbi 2000 byonyine wajya hari ugakora n'ikiyede. Ukagenda ukigura ako kantu. Bigatuma uta n'urwo wawe wambaye ugaseba uri umubyeyi warabyaye. Umugore uri hariya udafite intuze, udafite ikintu yakurusha cyangwa utaruta n'umugore wawe. Ukagenda hari akakuyobya Ezekiel. Ufite umugore mwabyaranye. Ufite umugore ukunda. Ufite umugore wishimira wujuje byose Ezekiel. Ukajya kuri wa mugore udashinga iki. Ikosa rimwe gito. Rito. Rigatuma umugore wawe mubana nabi mukarara mutemana muryana. Irimwe. Kandi wakwihanganira. Iki? Ibintu byo mu myenda bimwe bihemuje benshi. Ntabwo nzareka kubivuga. Wowe ntabwo byaguhemuza. Urumva? Inda nibyo mwambariyeho.
bihemuje benshi wowe ntago byaguhe mu urumva ibyo byombi wowe ntibyaguhe urumva nge ndi umuntu sibyo kuri iyi saha ntibirampemuza nge ndi umuntu bishobora kumba ariko sinjya mbitekereza mu mutima wanjye ntago ujye ubigambirira sinjya mbigambirira sinjya nanabitekereza kuko ntararingirage ntararyibyisi nge ngira ako kantu Imana yagakuyemo ikajugunya hariya Imana nimpa nzakira nitama nzategereza ariko njye nsenga isengesho rivuga ngo Imana yahaye baranangira ndeba yaturemye mu ishusho yayo ni gute njyewe umuntu umuntu ubwe nagenda ku byifuzo bye njyewe uzabaze n'abantu tuzanye n'abantu tugera gute ngukunda iyo nkunda iyo utankunda nyine n'ubunkunda n'abamari wawe iki njyewe umuntu wese uzankunda nanjye nzamukunda umuntu wese uzanyanga nzamwanga kurushaho kuko sinzagukunda n'ijambo ry'Imana avuga ngo mukunde nkunda bankunda sinzajya kugukunda se nakureme njya kugukunda gute utankunda njye ntago nakubeshyeze kiye njya kugukunda gute utankunda ni ijambo ry'Imana avuga ngo nkunda bankunda ndagukunda nkubaza iki nunyanga nzakwanga nunkunda nkukunde kurushaho njyewe ikintu ntazi ni ukwinjira mu buzima bw'umuntu simba nkeneye no kubwinjira meze ki ariko iyo unyubashye ndakubaha wankunda nkagukunda ariko iyo uzanye ibintu byo kunkatakata ukanyereka ko undusha ubwenge njye ahubwo nkwereka ko nta cyuma z'imbere yanjye uhari udahari ngomba kuba nisanze ku isi mfite abantu bankunda kurwanya kari akantu k'indushye urumva kuburushye yego bashobora kuhita bavuga ati uriya mugore uri hari uri kuvuga amagambo ngana kuriya mama sharire numvuga gutyo guvuga gutyo ntacyo mute unkunde cyangwa ubireke urumva sinkutegeka kunkunda kuko nawe niwireba kuko nawe niwireba urumva ufite abakwanga n'abagukunda simvuze ngo uwakundaga mama sharire ngamuveho simvuze ngo urumva wowe ukurikira ibiganiro bye cyangwa umukunda mukunde sibyo njye ntabwo ndi kubiguhatira kora ibyo bikurimo ariko simvuze ngo reka ngo ibi bintu mvuze ntabwo uwankundaga n'undi arahitanyaga oya n'undi ni wa wundi utari uwanjye uramudohorera akagenda ako kuza kunyita hari n'undi mu mama hari n'undi mumama wambwiye arambwira ati mama runante hari umugore hari umuntu wigeze kunyita urumva ngo ndindushye ubwo akindushye kamaze kuza inshuro ebyiri akujya gushingira kuri nde umwita indushye wamufashije iki wamuhaye iki urumva umufashije iki si ukugenda uri hariya ugahuragura amagambo gusa ukagenda hariya ugatangira nongeye kuvuga ngo kubwejagura ugiye kuvuga ngo ni icyo utashyira ku isoko njye ntashyira ku isoko se oya njye ntacyo mfite nshyira ku isoko urumva kuko yavuze ngo ushyize ku isoko urumva mani uvuze ngo unashyize ku isoko yewe abakiriya baza ega buriya buri muntu agenda urabona washyira ku isoko na mama sharire nagashyira ku isoko noneho bakagura wowe mama sharire bamusize njye sinashyira ku isoko kuko njyewe nta muguzi nabona wakwakira nk'ibyo nshaka nta muguzi nabona wampa amafaranga nk'ayo nshaka cyangwa icyo kintu yakigura ku giciro nk'icyo nshaka waba ushaka angazi nyine njye ntabyo gucuruza afite abafite bacuruza rero bagende badandaze sejo bundi ba nta ngoma itagira icyayo uzacuruza mwirwe mucuruza ako niba uri umuntu urumva
nta kazi gahenze ufite nta kintu ufite kikwinjiriza buri munsi ahabaye ni wowe ujyayo ahahiye ni wowe ujyayo ni wowe wirirwa ku mazi imodoka ihenze ni wowe uyifite urumva se ki ikintu kiremereye cyose ni wowe umwenda ni wowe uhinduranye ngo uri umuki niba babita baki sinzi ukuntu babita urumva se ki buri munsi icyo kintu uri umukobwa uri umugore ufite ibintu bihenze ufite ibintu byiza mbese wumva ari wowe uriho nta kazi gahenze ufite nta hantu tuzi hagaragara ukura ibyo bintu bingana gutyo uyakura erega hari igihe ucuruza cyane ese ki hari igihe ucuruza cyane wacuruza cyane ibicuruzwa bikaba byinshi ku isoko ntabwo ubizi se ibicuruzwa bijya biba ku isoko rimwe na rimwe igicuruzwa abantu bamara kugihaga bakajya kubyadutse ibijumba bishobora kuba byinshi ku isoko hashobora kuba hari ibyo mu kabande hari n'ibyo mu rugo ushobora gucuruza cyane rero ibyo mu kabande hepfo iyo ukabicuruza hakazaza ibindi bishya kugira ngo tugane ku musozi kugira ngo habe ubwiyunge hagati yawe na mama Charlene ni iki kigomba gukorwa ni uko agomba kugusaba imbabazi ku ijambo yavuze ni iki kuri we wifuza niba koko ari umukristo sibyo iriya rekodi ni ndende ngo ni umukristo ntiyatukana sara ubwo yatukanye nawe yivugiye ko atatukanye yego nyine mbese hari icyo umushinja niba uri umukristo haba hari abantu bagendera njye rwose njye ndamukunda pe ndamukunda ariko yankomerekeje niba uri umukristo ukitora ukabwira umugore w'umugabo ukitora wowe uri umukristo usenga nta n'ikindi kintu akubwiye ugahita umwita indushyi ubushingiye ku ki ufite ubunararibonye muri ubwo burushyi cyangwa ubuzi kwitegereza afite ubunararibonye kuko hari ibintu umuntu abona we byaramucanze bimeze nabi akabona koko abantu bose ni ko bameze ntabwo abantu bose byabacanze sibyo ntabwo abantu bose byabacanze ariko niyo mpamvu twagakwiye gukontorora ururimi n'abantu bicaye hano imbere ya kamera ugakontorora ururimi niba hari n'aho ubogamiye ukavuga ngo sori ariko njyewe njye ntago njyewe n'abantu bankunda ntabwo tuzigera tubona ubukristo bwe mu gihe ataraza avuge ngo imana imbabarire n'uriya muntu ambabarire iyo turi kwicuza twese mbere yo gusenga iyo turi kwiyeza no kwitunganya turavuga mana mbabarira ibi byaha nakoze ibi n'ibi namwe munsabire imana imbabazi n'uwo muntu yaba ahari ezekiye n'uwo muntu ambabarira ubona gushije ubona acumuje rero niba ari umukristo icyo kintu nageze kumumagara kimbwire cyangwa azambwire ngo abibwire abantu atura muntu namubwiye gutya imana imbabarira tugushimire mu kiganiro cyiza utanze no mu mpuguro nziza gusa ndanezerewe kuba bari kwise wihangane uranezerewe none ko batwise inyagasozi ngiye kugucunga neza ntabwo erega ntabwo abantu bose ari babi ko batwise inyagasozi tukemera ukabafana none izo nanjye mbere gufana ko wiswe indwi niyo mpamvu abantu bandika komenti mufana kuko usibye ko nyine umuntu atabona n'umwanya wo gusoma izo komenti abantu bandika nyine reka tugushimire dushimire n'abantu bari badukurikiye ibiganiro byacu n'akagaruka bajye kuri just media bakore subscribe bagukurikire mu nkuru n'ibiganiro byawe no kurikiranuka naho bajyeho bakore subscribe bankurikire mu nkuru n'ibiganiro tubagezaho bya buri munsi njye nitwa Ezekiel twe turimo turiganira tugaruka kuri bimwe mu bitutsi byabaye hagati y'uyu mudamu
na mama Charirene ako naho urimo narinzi ko byibura ngo nta wagendana nawe nk'abari muzima ako se koko reka nkubaze sinsinda mu gihe twagendanye wigeze ubona ngo inzoga oya nanawo ndabona ukagendwa na maso y'Imana ni ibiki wenda wabonye ukabona ko kugendana nanjye ari umuvumo icyakabiri ariko twakoranye ikiganiro hari undi bari babona se mu tugendana icyakabiri mu bantu bose tuhurira muri social media akenshi baza bashakanye abo dukunda bano duhuriyeho twese dufite amacano ntabwo baza banshaka ugerageza kugira ukuri kera ukubera aho nyine kera wakoreraga Imana cyane nahuze imihanda niyo mpamvu nabivuze zeki nubwo tugarutse mu kigali tangiye kubivanga kandi iyi mihanda nabivuze ariko imihanda umuntu ayiza hari muzima urumva yahimaraho iminsi amavuta ye yemeze nk'icupa riri kuva oya amavuta ye azanye icupa rigenda riva mana ishimwe ko nawe rega iyi mihanda wayijeho ahari wenda ibyo uvuga nyine kuba waraje uri muzima ibiganiro natangiye nkora uburega nibwigutangiye nibwo batangiye kukwita indushyi umva mana ngiye bareba ibiganiro nabanje nkora Ezekiel nukuri ku Imana ngiye nikuraga ibiganiro si ubundi wowe wigumira muri biriya biganiro iyo wigumira none se si wana nibereye banzanye bate ukajya umpostinga nyine banzanye bate ngiyeho niganirira ahangaha muri jaride yawe wazajya wikubitiramo intuza ya siporo kamera hano ukayitera none ugatangira ugakora siporo ngiye sinya nikwe siporo ngiye n'akanyomyeze turi hano urumva uriya mubyeyi rwose ndamwubaha uriya ni papa wanjye rwose reka tugushimire dushimire n'abantu bari badukurikiye ibiganiro byacu nakagaruka cao cao murakoze nitwa Ezekiel nk'uko bisanzwe.